Munyemerere mu mwanya nk'uyu nguyu, turi mu bihe bitoroshye byo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 mu Rwanda. Muri ibi bihe, Abanyarwanda cyangwa se abantu baciye mu mateka ya Jenoside barota inzozi ziteye ubwoba kandi zitandukanye. Mu bihe nk'ibi ngibi, inzozi ziteye ubwoba mu bihe byo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi n'ibisobanuro byazo nibyo tugiye kurebaho. Mu bihe byo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, abantu benshi dushobora kugira inzozi bitewe n'ubwoba, kandi izo nzozi zikaba zirimo amarira menshi, ubwoba budasanzwe cyangwa se kwibuka ibintu bibabaje byagiye bitubaho. Ibi si ibintu bisanzwe gusa, ahubwo bifitanye isano n'amateka twaciyemo, amarangamutima cyangwa se ihungabana, ariryo twita trauma mu rurimi rw'Icyongereza, twagize. Muri ibi bihe ushobora kurota urira cyane cyangwa ubura uwo wakundaga. Ibi bisobanura guhura n'agahinda katararangira. Ni ukuvuga ngo ufite iki gihe, bisobanura ko wowe urota izi nzozi ukarota urira cyane cyangwa se ubura uwo wakundaga, bisobanura ko ufite wahuye n'agahinda gakabije kandi karekare katapfa kurangira muri wowe. Nanone izi nzozi zo kurota urira cyane cyangwa se ubura uwo wakundaga bishobora gusobanura kwibuka ababuze ababo. Ni ukuvuga ngo bishobora kwibuka, ni igihe cyo nanone bishobora gusobanura abacu twabuze. Nk'uko twabuze abantu bacu, nanone ni ibihe byo kongera kwibuka abacu twabuze mu bihe twaciyemo. Nanone kurota nanone urira cyane cyangwa se ubura uwo wakundaga, nanone ni ugukomeza kubaho ufite ibikomere byo mu mutima. Nanone bisobanura ko umuntu akiriho ariko nyamara mu mutima yarashengutse, agifite ibikomere byo mu mutima. Ibi ni ibisanzwe cyane ku bantu bafite amateka ajyanye na Jenoside. Nanone kandi urugero twafata nk'aha ngaha ni ukurota umubyeyi wawe cyangwa umwana wawe wapfuye muri Jenoside, ukumva umubuze nanone bwa kabiri. Ibi nanone ni ibisobanuro bigaragaza neza ko ukomeje nubwo uriho, ariko ufite ibikomere bikomeye byo mu mutima. Nanone ukomeza kugenda wibuka abawe, aha ngaha guhura n'agahinda katarangira. Nanone izi nzozi zigenda zigaruka kenshi cyane ku bantu banyuze mu mateka akomeye ajyanye na Jenoside.